Agafilimi kagezweho mwa. Iyi bayita Dashing Youth mwana, niyo turi kureba. Ama iyi filime iranaryoshye man. Aryo. Imwe ya ruguru uracyayifite? Ariko man, none aba bajya mu ntibatubeshye, abari abahungu b'aba diaspora dutegereje. Baba diaspora. Man, ntabwo. Ah, baradukiranye sha, baradukiranye, ariko ntari. Batubeshye, ntabwo batubeshye ngo babidukore. Iki cyana ni cyiza. Eh, byada. Abagaragara neza se shaka. Natwe turakinisha. Nibazi pe. God have mercy upon us. Abariya baraje imana. Baze noneho ba diaspora b'inshuti zanjye. Rebera ukuntu babaje amasigaye. Uyu munsi umusururu uratwica man. Rebera ndagaswe. Kugira ngo abatipa inshuti za diaspora ikeye. Umunsi ndazinywesha ibasi yewana yepfo. Kiriya kijama cyambaye igishati cy'icyahi ntabwo twiganye. Reba abajama. Ariko icyaro ni kibi. Kiranda kizi. Reka tubate. Abajama bacu ndagaswe. Mumeze mute se? Yewana fresh man. Nuko mwabaye. Ese man, ko munsi hari kubona muri mu kantu, akantu mwari mufite Nanjye nabonaga mwarangaye. Man, nta kantu twari dufite man. Mwamuzi kuri ubu asigaye akora amajisi. Ayo sikara byo mu cyaro rero. Urumana zigabura icyo areba nyina. Ni maji no mujama yararimo. Mbona mwabaye nabi. Ko mbona iki kibodaboda cyawe. Ikibodaboda wagishoye. Mbese uzi n'inkweto zigezweho. None se man, kiba cyita gute icyo? Ni igipapa, igipapa bazaze babereke diaspora. Abanyakera niko zibanza. Ese ibi ngibi byambara n'intuze. Gusa abanyakera nubwo murisha. Abanyakera nubwo murisha. Akantu mwari murangariyemo ni agake. Ni maji, ni maji. Akari Ariko njye sinabibona. Ni maji man, ni Man, maji. kariya kantu wowe ntabwo akabona. Uzi n'ibindi, hari ikintu ntekereza, turebe man munsi y'uru rukweto, turebe. Kora. Tebera mana yanjye. Aka. Ni maji, ni maji. None se do. Maji ya Yesu. Ni maji mwana. Wajya wemera ko Isa ni Samusanga. Mbese man. Ni Rwanda Teri, ni Rwanda Teri mwetera. Look at. Man, nawe bereke man. iPhone. Bereke nawe. iPhone kirakizi se? Urakizi boy? Dore bagira Eh? gutyo. Do. Dore iki kiraka. Ntukoremo, Icyo ntukoremo, kiraka. ntukoremo, Ntukoremo. ntukoremo. Ntukuremo imyaka yawe. Birabareba sha. Mureke ntacyo. Uyu muntu dusaba mukuye he? Uwo muntu, iyo ni telefoni wirebamo ikakwereka n'ibindi biri imbere, ntabwo ukanda yoyo. Ko nta matushe mbona. Utayimena. Abantu bo mu cyaro muba mwarahiriye imiti, ibyatsi mu Man, bishanga ntabwo byaragiye bakanda. ibyatsi. Mereza, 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 mereza. Oro yawe mwana. Tangira akazi hano mu mujyi ko twebwe. Mbere na mbere ibintu by'akazi. Ugenda ushakira akantu ko gushyira. Urana. Ibyo si Umuntu w'umukire nabereka ewana. Urashonje? Akaba amafaranga. Nimba atari inzara gusa, ahubwo na sida irimo cyangwa na bya indwara by'abantu bo mu muhanda. Man, reka ndebe. Icyo hari amafaranga ufite se, man? Turebere man. Oya, reba, reba, reba. Man, mugire Amafaranga ndayafite, ariko amafaranga ndayafite. Every day, I need the burudi of Jasi. Every day, Apiyeje nike ndagasa. Diaspora. Brother Jesus, diaspora.